manda y'umuvumo FPR ifashe itangije intambara y'urundi rwego ku banyarwanda barambiwe ubuja gurugamba rugeza aho rukomeye guverinoma ya Padre Nahimana Thomas ikora mu buhungiro ngo igihe kirageze cyo guhagurukana imbaraga n'imbaduko bakarwana intambara ngo yo guhangana n'ibihe bikomeye ku Rwanda rwinjijwemo n'ingirwamatora ngo yabaye ku tariki ya 15 z'uku kwezi kwa karindwi muri uyu mwaka wa 2024 ku bwa Padre Nahimana Thomas ngo amatora mu Rwanda ntayigeze aba ahubwo ngo abanyarwanda ngo bakwiye gukomeza kwitegura abiyamamaza bakiyamamaza kuko ngo amatora ngo azaba mu bihe biri imbere Padre Nahimana Thomas yongeye gukomoza gukuntu ngo FPR inkotanyi yamuniganye ijambo ikamuheza ngo mu gihugu cye aho muri 2016 yaraje kwitabira amatora yabaye muri 2017 agahezwa muri Kenya no mu bihe bitandukanye ngo yagiye abozwa uburenganzira bwe nk'umunyarwanda ngo bikozwe n'agatsiko ka FPR inkotanyi ngo ibi byose bigomba guhagarara ngo abanyarwanda bakicira bakizana mu gihugu cyabo Padre Nahimana Thomas ashize amanga ati muhaguruke turwanye manda y'umuvumo ngo ibyahanuwe bigiye gusohora iyi guverinoma ya Padre Nahimana Thomas yasohoye itangazo ry'akasamutwe rikubiyemo ibintu bigera kuri 7 bigomba gukurikizwa ngo kugira ngo u Rwanda rwongere rube ngo u Rwanda rwiza u Rwanda rubereye abanyagihugu muri iki kiganiro cyacu tugiye kugaruka cyane kuri ritangazo rya guverinoma ya Padre Nahimana Thomas ikora mu buhungiro ryasomwe na nyirubwite Padre Nahimana Thomas mwese tubahaye ikaze muri iki kiganiro tunabibutsa gukora subscribe hepfo gato iyo video murimo kureba ubundi tujye tubana namwe mu biganiro bitandukanye tuzajya tubagezaho buri munsi ngo ibihe u Rwanda rwinjiyemo ngo ni ibihe bikomeye cyane ariko ngo ibyo bihe bikomeye byafunguriwe amarembo ngo n'amatora y'ikinamico yabaye mu Rwanda Padre Nahimana Thomas asobanura iby'ibihe bikomeye u Rwanda rwinjijwemo n'amatora yabaye ku tariki ya 15 z'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka wa 2024 yageze ati icya mbere guverinoma ya Repubulika ikora mu buhungiro abagemera n'abashyigikiye bose bemera ko amatora ari inzira idafifitse ikaba uburenganzira Repubulika yari imaze guha abenegihugu bari bamaze kwanga ingoma cyami na gihake ngo babashe kwitorera nyine abategetsi batazabasubiza mu buja ahubwo abo bategetsi bakabafasha guharanira inyungu rusange mu gihugu giha uburenganzira abana b'igihugu bose icya kabiri niyo mpamvu mu kwa cyenda mu mwaka ushize wa 2023 twatangaje ko twiyemeje gufata inzira tukongera gutahuka tugasubira mu Rwanda tugamije kwitabira amatora y'umukuru w'igihugu ndetse nayi numwe za rubanda yarateganyijwe kuba ku tariki ya 15 z'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka hagataho muzi uko byagenze ari kandida perezida wari wabivuze ari aba kandida depite bose baratoranyijwe turababereka ndetse dutegura n'inama eshatu mpuzamahanga twakoreye mu bihugu bitandukanye mu Bufaransa muri Afrika y'Epfo no muri Malawi tugamije kubabereka no kubagezaho imigambi yabo myiza ku gihugu cyababyaye nanone ariko reka nibutse ko mu kwezi kwa 12 muri 2023 twandikiye perezida wa Sena y'u Rwanda ibaruwa uwo ni Bwana Karinda François Xavier twamwandikiye urwandiko rugaragaza ibihato byose bibi ndetse bibi cyane ishyaka rya Paul Kagame ryahagitse mu mategeko agenga amatora mu Rwanda hagamijwe kwikubira ubutegetsi no kwiharira ikibuga cya politiki bonyine ibyo namwe murabyumva n'ukubuza abandi banyarwanda uburenganzira mu kugira uruhare mu micungire y'igihugu cyabo cyo cyari icya gatatu icya kane kuko ibyo twasabaga gukosorwa bitakozwe akarengane n'urugomo twagiriwe ntabwo bikiri ibyo kwihanganirwa reka nongere nibutse mu kwezi k'ugushyingo kwa 2016 no muri Mutarama 2017 nagerageje kujya kwitabira amatora mu Rwanda mpagarariye ishyaka ishema ry'urukundo ryari ryantoranyije ariko nkakurwa mu ndege mu buryo bw'agasuzuguro gatangaje
ngeze mu gihugu cya Kenya I Nairobi muri 2016 ndetse ni Brussels mu Bubiligi muri 2016 nkavutswa ntyo uburenganzira ku gihugu cyanjye nkaho ntari umwe n'igihugu nk'abandi ibyo kandi byakozwe ku tegeko ry'umunyagitugu Paul Kagame icya gatano ako karengane n'urugomo biteye isoni nibyo twongeye kugirirwa kuri y'inshuro nanone ngewe ubwanjye nk'umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika kimwe n'abakandida depite 28 twagombaga kuvana mu buhungiro tugataha mu gihugu cyacu ndetse n'abandi twagombaga kubereka tugeze mu Rwanda kuko bo bagabwe bari mu gihugu ndagira ngo mbamenyeshe ko twimwe ibyangombwa byose twari dukeneye kandi tubifiteho uburenganzira kugira ngo tugaruke mu gihugu cyacu no kwinjizwa mu matora kandi mu buryo bukwiye mwiboneye kandi ko nabagerageje gutanga kandidatire kandi bari mu gihugu basuzuguwe mu buryo butavugwa bakamburwa amahirwe kwiyamamaza kandi ari uburenganzira bwabo amayeri n'ubucakura bw'inkotanyi byongeye kwigaragaza mu gihe hasabwaga ihanagura busembwa ku banyapolitiki bari baraciriwe imanza mu byaha twese tuzi ko ari ibihimbano byari bigamije kubatesha agaciro no kubakura mu kibuga cya politiki mu buryo budasubirwaho Madame Victoire Ingabire na Bernard Ntaganda basuzuguwe mu buryo buteye agahinda mwese mwarabibonye muri abagabo kubihamya kubw'izo mpamvu rero n'izindi ntiriwe ndondora nge nabo dufatanyije icya mbere twamaganye iyi kinamico iteye ubute yiswa amatora aho FPL igira gutya ikikinagura mu kibuga yonyine bigasa nkaho igihugu ari cyabo bonyine twe tukaba twarasubiye kugirwa abaja n'abacakara mu gihugu cyacu ikindi twemeje ko ibi byiswa amatora y'abadepite n'aya perezida wa Repubulika muri uyu mwaka wa 2024 n'intumwa za rubanda twemeje ko aya matora abaye impfabusa ko nta munyarwanda wari ukwiye guta igihe cye ahagaciro ibyayavuyemo dore ko byari binazwi ataranaba ikindi abategetsi bazatangazwa ko bavuye muri aya matora si abategetsi ba rubanda ahubwo mu by'ukuri ni abakegesi dore ni ka gatsiko k'amabandi kitwaje intwaro kongiye kwiba ubutegetsi ku cy'ingufu kagamije gukomeza gusahura no kwikubira ibyiza by'igihugu mu nyungu zabo bwite nibagashaka buhake mu by'ukuri bakorera inda zabo gusa rubanda itibonamo na busa kandi kindi bamenya nuko igihe kizagira bagakurikiranwa bose kuko ari abafatanyacyaha bagize ingoma ngome twanze twamaganye irironda koko bagize inkingi y'ubutegetsi bwabo uko rishyirwa mu bikorwa twese turabibona birarushubukana ya politiki ruvumwa ya apartheid yaciye ibintu muri Afrika y'epfo ikaza guhagarikwa n'intwari z'abazungu ndetse n'abirabura biyemeje kuyirwanya bivuye inyuma nanone kandi twamaganye iyi manda ya FPL ifashwe ku cy'ingufu ko ari manda y'umuvumo abanyarwanda mwari mukwiye kwihunza ahubwo mukisunga guverinoma ya Repubulika ikorera mu buhungiro mugashakira hamwe inzira zo kurwanya aka gatsiko kugera gasheshwe ikindi imanda y'umuvumo FPL ifashe itangije intambara ikomeye cyane ku banyarwanda barambiwe ubuja itaretse n'ibihugu by'abaturanyi byifuza ko ubutegetsi bw'abagashoza mvururu bwavaho mu buryo bwihuse maze abatuye akarere kose bagasubira nituze Padre Nahimana Thomas yaboneyeho gushishikariza abantu bose ngo barambiwe ubutegetsi bw'u Rwanda kwifatanya na guverinoma abereye umuyobozi gukora mu buhungiro ndetse n'izindi mbaraga ngo zikomeye cyane zo mu karere kugira ngo bakureho ngo ubutegetsi budatinya kuvuga ko ari kiringi mashine ngo bumaze imyaka irenga 30 bayogoza akarere ngo bakurwe ku butegetsi bw'u Rwanda byihuse Padre Nahimana Thomas yasoje agira ati banyarwanda banyarwandakazi baba bari mu gihugu ndetse n'abari hanze yacyo kuko twemera inzira y'amatora kwa ari inzira iha buri munyarwanda wese uburenganzira muri Repubulika abanyarwanda mwese twahagurukanye duharanira ko buri munyarwanda yagera kuri diplomasi isesuye na demokrasi
ko mwese mwakomeza kwiyamamaza. Nta matora yabaye mu Rwanda, nta matora hari, amatora azaza. Nimukomeze mwiyamamaze, mwegera abaturage, mubabwire imigabo n'imigambi y'icyabafasha gutera imbere, mubahugure, mukomeze mufatanye gushushanya imishinga izafasha buri munyarwanda wese. Igihe tuzaba tugeze ku butegetsi, tuzayikomerezaho twubaka igihugu. Ndasoza abanyamakuru n'abanyapolitiki kuyu mwuka mushya wo kwanga gukomeza kuba inkomamashyi n'abagenerwa mu gihugu cyacu. Mwawushyidika ukinjira cyane cyane mu rubyiruko, ndetse n'abanyamahanga bakamenya intumbero yo kwanga agasuzuguro abanyarwanda bahagurukanye kuri iyi tariki no kuri iyi nshuro. Harakabaho abaturage bishyira bakizana mu rwababyaye, harakabaho Repubulika iha abanyarwanda bose amahirwe angana. Imana yacu yo mugenga w'ibihe n'amateka, nimuze tuyisenge dushikame, nayo yambarira urugamba, maze irinde bidasanzwe u Rwanda, abanyarwanda ndetse n'akarere kacu. Murakoze, mbifurije umunsi mwiza, mbifurije ibihe byiza nubwo bikomeye. Amaherezo nidufatanya tuzatsinda. Yari Padiri Nahimana Thomas wiyita Perezida wa Repubulika ikora mu buhungiro ngo utazabatenguha. Ibyo ni ibyatangajwe na Padiri Nahimana Thomas utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ese Padiri Nahimana Thomas na guverinoma ye bazaza kuyobora u Rwanda nk'uko babyifuza, cyangwa ni inzozi zizakomeza guhererekanwa zitazigira ziba impamo? Reka tubihanga amaso. Turabashimiye cyane, tugeze ku musozo w'iki kiganiro twari twabateguriye. Reka tubararikire ibindi biganiro mu masaha yacu ari imbere. Mukomeze mugubwe neza, turabakunda cyane.